Ngaho nturebe ndakora mo. Yego mana, mubibonye. Arashoboye, ihute, ihute, ihute. Jya inyuma hariya, jya inyuma. Igihe batari gucura, komeza ijye, komeza ijye, komeza. Jya inyuma, jya inyuma hano. Jya urisigaye. We, komeza urye wowe. Komeza ijye mana, we hagarara aho, komeza ijye. We hagarara ahangaha imbere, we hagarara ahangaha imbere, jya inyuma ariko ihute. Atagira uhagarika arayamara yose. Mwe murakina nabi, mwaje ikinye vuba vuba mwebwe. Mani, mukine mwihuta. Rero hagaze kurya. We yarahagateretse. Urabona ukuntu kansuzuguye. Karore twadumi. Umuryayo. Ko mbona ngiye kuyamara. Uzi ko ari buyamare mwana. Mwana wamfashije. Naje w'imiyaga. Ihute, ihute. Yewe, tujye inyuma nyine. Ewe. Nade byakuja wariye gakeya wowe. Rebera kuntu ari kurya mani. Ntarya none burya ari kugenda. Urabona twatuma twiriye. Yakuja butasha. Bya gakeya. Tujye inyuma aho wari urari, agiye ukinira ibintu. Dore nagize ngo ugiye kongera. We rya gakeya, rya gakeya. Atarya cyane uko ushoboye. Ubu uko waretse kunsuzugura. Ndacyayarya. Ubu ni ngiri ku isahani. Byarangiye, yateye, yateye. Ntabwo nateye. Tera, tera. Ugeze wumva bidumbura. Aho yagiye ntukifatire ariko ngo gaparike, gaparike iki? Nazo ni ikamyo. Nazo ni ikamyo. Mugira ibyago. Bigahagarara. Bigahagarara. Birabikwirishwa kuri. Sha, izina ry'Imana muhuye amarankandagiye. Nawe nari nizeye ko mwihute none murusheho kugira amani, mwihute. Yewe we. Mubirange, mubirange, mwihute. We umva. Mani, umva se. Aryo uriya yariye. Ni amandazi. Ijyambere kirari wawe narekere mana agiye. Ubu barakina kabiri utareba. Ko nyagasa. Asa cyane. Ubona yicaye. Uko ugiye ushanegeta biribinda. We rya gakeya, rya gakeya. Abantu barakubise icyizere. Iri kwibara nyine. Nyiri seti fresh. Vaho, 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 vaho. Akoreka mwatere. Eyo mugende. Byanze, byanze sha. Oya, byo byihorere, gende. Aga kucupa kahombanye mani. Ihute. Reka nigire. Ase mani byagenze bite? Duhindura agacupa rero. Nanze ngo ndarya njyenyine. Genda, genda, byamunaniye rwose. Urumva ufite agahinda. Uzi ukuntu biryoshye. Mugira ibyago sindi. Ariko sha mugira imana niko byanze. Baza bugome mfite utari buto. Yewe! Nabibonye se? None Ashira, ashira. Arashira. Si wari wihebye. Mwana, mukine mwihuta ariko. Bamwe baragenda gake gani. Anashira. Sha anashira. Kubona Icya kabiri birarangiye. Asikasemo abantu batatu. Anashira anashira. Wabatoje none byakomeye. Yananiye n'igihe watoye. Niye n'umujinya ubundi baranirwa. Yabigumyemo niwe wabitangiye. Muhite mujya kuza. Harya nta wariyeho. Urajya nta tutararyaho. Na mbere. Anashira. Nababwiye ati Kagagaze. Mwihute mujye mwongere akabaraga. Anashira. Ya wowe. Urarya si ibya kabiri. Mani kora ibyo ukora wowe kina. Urabitsindiye. Kina ubiwa. Kamari babandi. Nose ari ibya kabiri. Kina kina. Ibya kabiri Kina ariko. Kina we nanjye reka njyeho none. bajya inyuma. None se yabitsinze nyine yabitsindiye nyine. None se nawe Yibeshye nimero. Zana ninjewe. Va mu nzira ivuvuyeho. Hari igiceri. Dore. Ndabivamo. No igiceri. Nagoranye izina ry'Imana. Ongeraho tugure. Icyo giceri cyanjye kibone. Bamwe bagize hasigaye abiri we. Oda uri kutwiharira. Hasigaye abiri. Natsinze. Rekeraho rekeraho. Hakiri. Kaguye ku masegonda ya nyuma. Yarekera. Wakina n'inshuro 10 ntibyakunda. Ashira ashira. Wewe wahanzure. Gira Imana gira nari. Kila mtu akitayambara wariye gake ama. Anabi. Hachi chubo gitagabanyiriza. Wagabanyiriza usigaye. Yakinye nave. Baba we. Baba. Yugosha. David. Mutonde umurongo neza mwa. None ariko kahagarara aho kageze kahombaye. Nadi. Nerera mwana. Uretse nze gusimba. Reba ko bitahagaze mwana. Biri kuba. Mwakoze kuwufungura. Cyane ubundi nabiretse. Ntabwo nongera gutekereza amandazi. Akaze gake. Tugaye poromosiyo subira. Asubiyemo yahita agatega. Time is over. Usasubiremo inshuro zingahe? Umugabo yatoje abandi atoza kugatereka. Umva abatariye mudusigire mwana. Ariko birangiye atsinzwe abareyo. Ntashyo abareyo sha. Ntashyo abareyo. Naje mubona arayamaze wenyine. Dore dore dore. Dore reka turebe. Aragateretse ariko arakajugunye. Reka dore nguwo bamwita Lorenzo. Lorenzo gatereke turebe. Ngatereka do. Gatereke ngaho zamura karaga 1 2 3. Wapi? Byagoranye. Byagoranye Nadia uri wa peke. Nadia. Mukine type of playing is this? We kinira ku isahani. Nta ndwara bihumuriza ahubwo njye. Kubo wapi mukomeze. Mwana mwansigiye kandi ntariye. Mukine. Lorenzo birangiye aburiyemo we umugabo wanjye. Komera nandi muhari mfitiye mwana. Tugaye promosiyo yongeze. Kari yongeze. Yongeze mureke yongeze. Aya mvuye. Time is over. Game over. Time is over. Murakoze cyane. Lorenzo birangiye aburiyemo. Jesus.